uyu munsi nshaka kukwereka uko watsinda ubwoba burundu mu mibereho yawe. Niba uri wa muntu utinya gufata risk, ugahora utinya kwinjira mu bintu ubona bisa nk'ibiruhije, utinya guhomba, utinya gutsindwa, muri make niba uhorana ubwoba bukubuza gufata imyanzuro runaka, uyu munsi uramenya ibintu bibiri biragufasha gutinyuka ugashira ubwoba. Ikintu cya mbere wamenya, gutsindwa no guhomba ni bimwe mu bintu bigize ubuzima. Ni ibintu bifite igeno ryabyo mu mibereho yacu, mu mibereho ya muntu. Bifate nka kondisiyo y'ubuzima hano ku isi. Ubundi Bibiliya nibisobanura neza. Iyo ufunguye mu gitabo cy'Umubwiriza igice cya 3 ugasoma umurongo wa 2 kugeza ku wa 4, haranditse ngo hariho igihe cyo kuvuka n'igihe cyo gupfa, igihe cyo gutera n'igihe cyo kurandura, igihe cyo kwica n'igihe cyo gukiza, igihe cyo gusenya n'igihe cyo kubaka, igihe cyo kurira n'igihe cyo guseka, igihe cyo kuboroga n'igihe cyo kubyina. Aya magambo nyagusomeye kugira ngo mbere ya byose ujye uhora witeze ko mu gihe turi mu isi byose bishoboka. Turi mu isi aho ibibi n'ibyiza bishobora kutugeraho kandi nta control tubifiteho. Kunguka, guhomba, gutsindwa biri mu geno ry'ubuzima. Gusa nubwo bimeze bityo, gutsinda no guhomba bikaba biri mu geno ry'ubuzima, kugira ubwoba bwo gutsindwa no guhomba nabyo si icyaha. Umunyarwanda yaravuze ngo inyamaswa idakenga yishwe n'umututizi. Ubwoba ni ikintu gisanzwe umuntu muzima akwiye kugira. Ntabwo rero nje kukubwira ngo ntukagire ubwoba, bahuri nk'umwiyahuzi, fata risk, ntutinye guhomba, ntutinye gutsindwa. Oya, aho naba nkubwira kuba uri nk'umwiyahuzi. Ahubwo aka kanya ndagira ngo aho gutekereza uko wakwikuramo ubwoba, ahubwo utekereze uko wabyaza umusaruro ubwoba bwawe. Kuko ubwoba ni bwiza. Nge nzinduka njya mu kazi gushaka amafaranga kubera ko mfite ubwoba bwo kuzaba hejo ndi block, ntazabyuka nta mafaranga yo kuntunga mfite. Ntafite ubwo bwoba sinabyuka ngo njye gushaka amafaranga. Ikibazo nshaka kukubaza, ubwoba bwawe burakudindiza buguteza imbere? Ese ku bwoba bwo kubaho mu bukene ari bwo butera abandi gutinyuka bagakora cyane, wowe ubwoba bwawe bugufasha iki? Ese ubwoba bwo guhomba no gutsindwa kari bwo butuma abandi bakoresha imbaraga bagakorana ubwitonzi n'ubushishozi kugira ngo badatsindwa? Ese wowe ubwoba bwawe bukumariye iki? Ubwoba si bubi, umubi nubukoresha nabi. Ndagushyigikiye niba utinya gutsindwa, ndagushyigikiye niba wanga gutangira business kubera kukeka ko ushobora guhomba. Ni byiza cyane, ukwiye kugira ubwoba bwo guhomba kuko amafaranga aravuna, ntabwo ari ugupfa kuyashora uko wiboneye. Kugira ubwoba bwo guhomba no gutsindwa nibyo, amakosa ni ugukoresha ubwoba bwawe nabi. Icyo ugomba kwirinda ni ugukoresha ubwoba bwawe nabi bukaba bwakubuza iterambere. Niba ari ugutangira business, shaka ko ubwoba bwo guhomba ufite ubukoresha utegura neza iyo business mu rwego rwo kugira ngo utazahomba. Kugira ngo utazahomba amafaranga yawe, icara wige business, yisesengure bihagije, witegure mbere yo kwitangira. Muri rusange, umuti wa mbere w'ubwoba bwo gukora ikintu cyari cyo cyose ni ukwitegura bihagije, ukiga kuri cya kintu mbere yuko ukijyamo. Uwo niwo muti wa mbere. Niba ufite ubwoba bwo kugikora, itegure bihagije ukigeho mbere yo kukijyamo. If you fail to plan, you are planning to fail. Kunanirwa gutegura uko uzakora ikintu ubwabyo ni ikimenyetso cyerekana kuzananirwa no kugishyira mu bikorwa. Rero tegura mbere y'igihe niba uri umunyabwoba. Ikindi, niyo wahomba cyangwa ugatsindwa, nta mpamvu yo guta umutwe. Zirikana ko mu isi bibaho, nta kidasanzwe. Twabibonye ko na Bibiliya ubwayo itubwira ko hari ibihe biba bitandukanye biba bigomba kutugeraho. Twabibonye ko gutsinda no gutsindwa byose biri mu igeno ry'ubuzima. Bije twabyakira nubwo atari byo tuba dushyize imbere. Turabizi neza iyi si ni kwiteye. Twatojwe ko akaryoherera kadahora mu itama. Ntiwamenya ko ubuki buryoha cyane utararigata ku mubiri. Muri make, byose ni ingenzi mu buzima bwacu. Gutsinda, gutsindwa bibaho bisimburana kandi byose bifite akamaro. Nta mpamvu yo kubura ubwoba rero, ahubwo ni igihe cyo gutekereza uko twakoresha ubwoba bwacu mu buryo budufitiye akamaro
kuruta kubukoresha mu buryo butudindiza.